akaba afite ikirayi mu ntoki afite n'ikindi wakoramo usana agahuma niko shondoro kito mubona kuko kugeza amasaha ekipe itaratera n'umupira itarakina n'umukino n'umwe aya masaha ashobora gufunga Bruce Melody ngo ntaje kuririmbira apera ngo ari mukeba waretse gukomeza kutubeshya ukareka tukavuga ariko se wamanike kandi n'umugore wawe nakubashye oya ubwo tuvuge were ukomeza kubeshya abanyarwanda n'umuntu mu nyungu zawe bwite ngaho myuti nga mike yawe turashize umugore arahita nuko ari umunsi w'abadamu banakumanuye bibyegeze umutima cyo dufite aho bigeze ntago tukiri turashize so madam Josephine unujya kuvuga umanzi urambike agatima hasi utuzure cyo kurakara reka tugende gake so icyo nakubwiraga nani uzagende kuri moto ibi byose ngenda bishinja Shondoro Keta ushobora gufata ekipe ya basketball n'abyo ngo bayitandera akayifata akabwira Bruce Melody amakuru mfite nuko Bruce Melody kutajya kuririmba hariya muri kiriya gitaramo ntabwo bifite ubusobanuro ariko ni ekipe ya basketball aho uyu nguyu byatangiye mbabari ureke ngo amakuru ndayafite ureke kujya ku bantu bangana gutya ngo ubayobye kubera ko nta munsi n'umwe uravuga gaheri neza okay ngaho duha amakuru reka mbanze nkubaze ikintu kimwe wigeze urambaza cyangwa uraduha amakuru na Bruce Melody uravuze ngo wigeze ubona contract APR yagiranye na Bruce Melody kanuje kuduha amakuru ndi kubikubaza kubera kuri kubivuga nkubizi ndi kukuba uramba uje kumbaza cyangwa uje kuduha amakuru reka rero mbanze nkubwire Bruce Melody ntabwo yari kuza hariya kiswe na APR yakose banze unyumve yari kuza nk'umuntu woherejwe na Primus yego uri kubyumva ibyo rero bya Shondoro Keta ntaho bihuriye na Bruce Melody yego Bruce Melody nk'umuntu urarwana ku izina rye nge n'umufana wa PFC mba muri fan club ni gute umuhanzi nka Bruce Melody yajya kuririmba hariya akaminimiza izina rye uretse gato gute bisobanure bivi muzi we yabasabye podium yo kuririmbiraho ego bo bakifuza ko aririmba nyine nkura aririmbira abafana bya bindi byo kwirukanka ariko kandi tugomba kumenya ko Bruce Melody music akora ni business umuntu abafite uburyo yasetinze ibintu bye tukabikuramo n'ibyo bindi urazana bya Shondoro Keta nta naho bihuriye uri kubyumva ariko se wuretse gato umva wuretse gato happy woman is day fata ku mazi uvuga useka shira impumu uyu munsi ni uwanyu niba mvura ukunguka ntabwo nakureka wuretse gato nye wuretse gato uburakari burambike hasi madam Josia ni Josia ninde ni Joshua ni wa mudamu Josephine tuza ushyira umutima mu nda godfather reka mubwize ukuri sibyo wallahi umva kamaze nkugire ko akanagara akarima k'igikoni reka umuntu avuge ariko mwabigize ntambara wari muhaye Josephine fungura mike yawe uretse gato avuge Josephine dambika umutima mu nda utuze ushyira impumu tugutega amatwi uvuge utarakaye atega amatwi cyangwa wowe tega amatwi ahubwo avuge Josephine fungura mike ijambo ni ryawe kuvuga arakaye Godfa ubusanzwe uranze nge nawe njya nguha ibitekerezo ariko iyo bigeze mu bintu ndi kubona birimo kubogama ntabwo njya mbasha kwihangana turaziranye reka mbanze ntabwo umuntu uri kukuvugisha ndahita nkwandikira nindangiza ese ni wowe mada iyo APRF suvuga nyibamo uri kubyumva umufana wa Bruce Melody ntiwisize amarangi reka njye mbanze nkubwe ntabwo ndi umufana wa Bruce Melody kuko wigeze kuza aho murahazi uravuga uti bagambanye ndagushushubikaniye nari ndi Burundi ntangana ipanka nta kimwe yo gusebya gaye uri kubyumva ibyo bintu mwaragiye mufata izina ry'umuntu murarisiribanga murigira icyo ntazi ntimwagarutse ngo muvuguruze amakuru kandi abari bahari bazi ukuri wari i Burundi nari i Burundi icya kabiri
tuve kuri podium tuve kuri podium tuve kuri podium ya pere mu mwanya mvuge nshaka no kukwereka kuko nubivuga cyane nshaka no kukwereka ari mbi ya pere godfather ndamumanura aho bigeze niko bimeze nazo ndaziguha ariko ikintu turi gushaka ni ukudafata abanyarwanda nguze ku bantu bangana gutya utubibe mu rwango rw'umuntu umwe ariko iri cyano uziko naguhaye umwanya ukabutangiye kuntamika amagambo ndaho ndabwira no winyitse cyano wanyu nyumva twumvikane naguhaye nakubashye ko ari umuntu w'abadamu gerageza gushyira amagukoresha amagambo atarimo gasopo gasopo nakubashye n'umunsi w'abadamu koresha amagambo ureke kuntamika amagambo ndangisha abantu abanyarwanda no ndangisha ntasoni ndangisha abanyarwanda uravuze ngo ndimo kwangisha abantu ngo ndimo kwangisha abantu abandi uri kwangisha abantu abandi nyine this is the last warning nguhaye tanga igitekerezo cyawe ureke kongera kunyurira unyangisha ntasoni tanga igitekerezo cyawe utubwire ibyo uzi kuri APR n'impamvu Bruce Melody ataririnje s'il te plaît nakubashye gerageza ntongere gukoresha amagambo mabi ndamubonye umukobwa kabutini ndayibonye muze OK. Bruce Melody ni iyihe mpamvu yanze kuririmbira APR FC? Coach Gayele yarongoye Bruce Melody. Ni ukuvuga ngo bisenye bimeze bite? Mese neza nagusuje. Meze bo muzanira umuntu bita Bakame. Mu mpere linki umuntu bita Bakame ariko nakagakobwa wawe ndi witaga Gapete gakonje aho uyu munsi noneho ari kuri amakobwa arashyanuka urazabona umugabo umurongora umuzanire hano noneho ikinyusi cyanze kuririmbira APR hari muri Pele Stadium yanze kuririmbira APR kinyusi yabitewe n'iki why aka abantu benshi bakomeje kwibaza niba bashobora kuba bamuhije amafaranga make ntabwo twabimenya neza uretse gato shenge space turaza kubimenya byose turaje tubirebe tubive imuzi amagara kibazo abaginga ntabwo ajya bita wengwe mu kanya araje mwe muri mu rusengero Wewe godmother none uransobanurira iki? Uransobanurira iki ko kinyusa amaze kwigira kasa mutwe amaze kwigira ntakoreka. Nababwiye ko coach Gayele uretse kwicisha Bruce Melody nta kindi azamukorera. Ni iyihe mpamvu atigeze murareba ingaruka? Murareba ingaruka zo gufata
mbagira ga space kanje ikinyusi ngo uretse ekipe imwe yonyine nabwiye ko gahere gahere yashashe shondo roketa ni igitangaza shondo runyazu uyu nguyu mureba n'ababwiza ukuri ibintu ni bibiri azicisha Bruce Melody cyangwa mukizi ngo ntago Bruce Melody ngo ibintu byerekeranye ngo n'imipira ngo ni iy'amaboko n'amaguru ngo agomba kuririmbira ekipe imwe ya ekipe ya coach gahere ni yubakiye ikibuga ibintu nakaza mutwe ekipe ni iyihe so ni ukuvuga ngo ntabwo umuntu abizi ko ubu ngubu tuvugana coach gahere nako ushondo roketa ibyo abahanzi abizi ubu ngubu afite ekipe y'akabumbu y'amaboko basketball yagize gutya kinyusi aravuga ati coach gahere uretse no kukuramya kuba warankuye mu baroko ukanyuriza indege ukantwara muri leta z'unite d'amerika icyo uzansaba kugikora nushaka kumbwire mbatuke niko Melody ageza aho yihenura akanga gukorana na APRFC ekipe ya kasamutwe abafana ba Bruce Melody konzi ko hari abafana benshi cyane abafana Bruce Melody bakeneye bakunda APRFC biraza kugenda bite mumeze mute sinzi impamvu amakuru avuga ko bikimara kwanga APRFC yahise itumira uyu mugabo ubu turi kuvugana uyu mugabo niwe uraririmbe Shang-Chu-Ding-Shi-Sam-Sam uyu mugabo niuza kuririmba mu mwanya wa Bruce Melody ubwo nk'ubwo batumva igikoreya mushaka iyo mujya cyangwa mushaka abasemurira uyu nguze kuririmba mu mukino wa APRFC Bruce Melody yabakati ni iyihe mpamvu yatumye Bruce Melody akatira APR ni umushahara muke ni amafaranga make ni iki batumvikanyeho bamwe bati ni amafaranga abandi bati rekada Bruce Melody Primus cyangwa Burarirwa yashatse kumukoresha bwerere kubuntu bati twakwishyura amafaranga yo kwamamaza kandi ni menshi Bruce Melody ugomba kugira tukohereje ukajya kuririmba kuko APRFC n'abafatanyabikorwa bacu dukunda dukorana nabo Bruce Melody ati nemeye kwamamaza inzoga yanyu nkemera kuyuriza indege nkayitwara muri Amerika ntabwo ibyo kujya kuririmbira ubusa cyangwa kuririmbira kuri contract dufitanye ndabahakaniye ibyo ngibyo nibyo aba basesenguzi b'imburamukoro abandi batireka da ntabwo Bruce Melody yanze kuririmba muri Primus Guma Guma ni muri APR kubera ikiraka cya Burarirwa ati oya muri Burarirwa kontrafite ntabwo bari kumusunika kujya kuririmbira APR for free cyangwa kuri contract y'amafaranga wa mwaka ukwezi cyangwa ku mwaka ntabwo nzi contract bafitanye abandi batireka da APR yahaye Bruce Melody amafaranga y'ubururu coach gahera ati namaze kugushoramo menshi aya mafaranga yonyine ntabwo ari na kimwe cya cumi cy'amafaranga twahaye shagi ntanubwo yageze kuri ruswa y'ibihumbi cumi twatanze ngo ujye kuri stage y'umunsi umwe na shagi baranga urumva rero banyarwanda banyarwandakazi umuhungu wanyu ibintu ni bibiri biratangajeho abandi bahanzi mu Rwanda kujya kuririmbira iriya audience ingana kuriya abari advantage ni ikintu cyakaza mutwe ariko kinyusi aravuga ati ntabwo amafaranga nayaririmbira byonyine amafaranga nabagishije nda muri Amerika ejo bundi ntabwo nayabona ntabwo amafaranga agerayo APR ni mwongera amafaranga abandi batirekada ntabwo ari amafaranga bapfuye mwebwe mutekereza ko ibi bintu bikwiye ukusukudindiza uyu muhanzi bikorwa na Bruce Melody wiseka Godmother wiseka ibingibi nakasa mutwe birababaje dufite ukuntu twafana gakinyusi we Jory wasanga ikindi cyari n'igihungu Jory we Jory niba ari Jory niba ari nde urahari meze nk'aba bakozwa muri corridor iremera cyohebusa so hagataho ngaho ubwo twakubiswe n'inkuba turumirwa
turavuga habandi babona stage ngana kureye muri stade ngana kuriya Bruce Melody arayireba ubu Bruce Melody ntabwo yabahaze mbere yo kurya aka kanya Bruce Melody agiye muri America arumva baye akasa mutwe ku buryo yanga kujya kuririmbira muri apere n'abafara bangana kuriya aka kanya Bruce Melody aferanute Bruce Melody utararya nikiro kiwumunyu aho abereye akasa mutwe agiye muri America nta nubwo itikira arere turu ubu ngubu turi kuvugana Bruce Melody abaye igitangaza kitaririmba nk'izina yiyise igitangaza Allahu Akbar Niko ibi twabisobanura dute Niko amafaranga Shondo Roketa yatomboye muri Loto muri Amerika akagenda akaba ari kumushuka Bruce Melody atekereza ko azayarya kangahe Bruce Melody nashaka abajyanama bazima bamugira inama akore umuziki atigira kasa mutwe agenda aje kuririmba muri stade abafana baramushaka izindi ingaruka zo gukorana n'umuntu w'izagoronomi mu Buhinde ariwe Shondo Roketa atazi ibintu by'umuziki akumva ko amafaranga agomba kuyamo kangisha turirinde gushye muri Amerika sha atihura na shaje ntuzigera uririmba muri uranga kuririmbira abafana mama nyabo niyihe mpamvu bafana ba Bruce Melody niko Godmother utekereza ko kinyusi impamvu ataririmbye ari iyihe tumaje kugera ku rundi rwego reka urundi ntabyo mubona urwego rwo kujya kubagishinda muri Amerika none no abastari babanza bagishinda ko ki Bruce Melody ari utayibaje kinyusi kinyusi yavuze ati ntabwo ngiye impamvu abantu hano bakompara na BBN atakiririmba nuko bitewe Bruce Melody amakuru mfite ngo nuko kinyusi yagishije inama coach gaye aramugaze coach gaye kureba abantu bambwira ko mfite ikibazo cy'indagwiriye igitsina kandi gaye Shondo Roketa aramubwira ati ndakwereka musore muto ati gendi ndabayibaje muri Amerika igenda bagenda bayikorera sajari urumva ariko se ko yasigaje ugatoye mbona karasigaye akasigaye uheruka kinyusi ryari kinyusi ndabarayikigeze ndimo mureba mu kanya bari mu kibuga wa Shondo Roketa barimo muri ya stade barimo kwifitinangiramo iyi sizaje tuzayigarukaho kuwa kabiri tuzaba dufite space aho tuzagaruka kuri basketball aho harimo ruswa ivuza ubuhuha ariko ngo kubivuga ngo ni nko kwihamagarira amageragere ariko nzabivuga zikamwe zitahanye ngiye ntabwo naje hanga kugira ngo nkanje amanwa urumva nzabivuga nunzwe n'umudomo ibi nzabivuga so ni kuwa kabiri dufite space zavuga kuri basketball tuzaba dufite abamwe mu basifuzi tuzaba dufite mu kwamwe mu bakinnyi badindiye tuzaba duhari ariko tugarusanga ko tuzi ko Shondo Roketa ibi ngibi ni ikibazo ndi kwibaza abantu muravuga ngo naje kwataka Shondo Roketa ko muzi ko Shondo Roketa yinjiye muri iyi industry cyangwa muri iyi field ya basketball tukaba tuzi ko Shondo Roketa ari umwe mu bantu batanga ruswa yihereza aba influencer no ubufaranga bwa hato na hato ubu ngubu uyu nguyu ntazagira ngo ikipe zamuka gatanga udufaranga ariko se shabara bakubaze amafaranga agize ubu tugiye kureba kugaragara kwa Shondo Roketa Shondo Roketa harya iyi ekipe yitwa gute iyi ntuza ya basketball na urumva ko ari ikintu kiraho ngaho kimeze nk'uko guhekenya ibigifite cyangwa baba uye kugubitira mu gafuka wewe ntawe kugubitira mu gafuka araka hanyuma reka maze mpe gasopo inyankara gata ziri kumbwira ngo godifada ngo ntago ngo wakombaga ngo ngwiriya nkuru washyizeho yuri bari gukubita uriya mwana ngo niyo ya 2019 iramaze iriya nkuru ko ari ya 2019 niyo mpavu no inzego za polisi zimaze iki nuko ibintu ngibi nyine nuko bikiriyaga nkuko babikoze kandi turabashimira ko bakora akazi neza ariko sha mana yanjye we ni ibingi bagomba gukora nyine noneze urashaka kumbwira ngo nze nose ngiye nkora investigation ngiye uyo bantu baje ndatabara kandi mu gutabara ntabaza inzego z'umutekano nkazitaginga zigasobanura ibyo bintu kuko niko kazi bashinzwe so niyo mpamvu njye banataginze polisi nkavuga ati mwoka byaramwe nk'akazi mushinzwe ni mudufashe turi kumwe
So niyo mpamvu ubona bana batagize niyo mpamvu polisi ireba ikavuga ati okay Godfather cyangwa abanyarwanda abanyarwanda kazi ibi byabaye 2019 n'ukuntu polisi yabigenje mugiye ku ikonte murebe inkuru yabaye 2019 n'abantu barafashwe barahanwe icyo gihuha kigahinduka umushyo siko bimeze so abantu bavuga Godfather ngo uri bwo tamasimbi mwokapfamwe ni nduzano ntuye ngiye we ndano kwa mushimire n'iyo ntuye mwabyohemwe so kuvuga ngo ntabwo ngo no ngiye w'inkuru ingezeho abafite ibimenyetso mugire muri screenshot nakoze iyo hano haje umuntu akanyandakira akambwira ati tabara ibintu mbishyiraho gutyo ntabwo ngiye nkuri bihuha mbafite source y'amakuru kandi uwo muntu wampaye amakuru yabiri hari abyanditse tuvaho ngaho gatoya rero bavuga ngo muragira ngo tuzaceceke none zitwe dukora investigation y'amakuru no ntabwo twe dukora iperereza my friend twebwe icyo dukora iyo amakuru atugezeho kuriya tuyarambika hanze ntabwo twavuze ngo igihugu kiratewe twaciye igikuba hari igihuha twateye iyo amakuru yifitemo ibimenyetso Godfather nyashyira hanze azironga ari amakuru batari bumaze ngo ibimenyetso bari gukubita umuntu amakuru ngibyo biragaragara ndabishyira hanze ababishinzwe bikiriyaring kuba byamaze kugera ahagaragara ibyo bindi byanyu bavuga ngo Godfather ngo atangaje amakuru ngo amaze igihe ndamaze tuviyo ngiyo gato tugaruke Shondo Roketa wishoye muri basketball iri kuvugwamo ibihuha byo gutanga ruswa Shondo Roketa ko azi gutanga amafaranga azibishiminwa abantu atanze amafaranga murabyibagiwe ahanga umuntu ugiye kuvuga Shondo Roketa nabi ekipe izatsindwa Shondo Roketa bira abantu azatanga amafaranga ariko hagati aho ngaho na mbere yuko yinjira muri basketball hari ikintu bitwa ruswa ivuze ubuhuha ibingibi tuzabivi muzi kwa kabiri tuzaba dufite abafana tuzaba dufite abakinnyi yewe tuzaba dufite n'abasifuzi bazadusobanurira kuri ruswa muri basketball ariko ngo kuvuga kuri basketball yo mu Rwanda na Mimosa ni minister w'umukino w'imikino w'ibintu bya siporo ngo n'uburyo akunda basketball ngo niho kwifungurira inzira y'amagaragere ngo ndebye nayo bazankanda ijisho ariko nzabivuga dore umuntu doma warananiye kuwa kabiri tuzavuga ku bintu bya basketball na ruswa ibamo ibingibi ni bishu ni kongera ntanga platform abantu bakavuga nzataga platform abasifuzi abakinnyi hari uwitwagaga uyu gagadidiye ngo nakasa mutwe ngo nukuvuga ngo uburyo bakaruswa ni neza neza ni nkiyo Mike yatsa abantu muri covid Mike ni uyu nguyu ukora muri minisante uyu nguyu wibye imigabane ya ntuza uyu nguyu wibye imigabane ya ninduye umugabora Medbit uyu munyamurenge nawe umeze nk'umugore ugira umudomo aravuga agira urugambo n'umukobwa yarongo yageze mu Bwongereza aramuvuga niba ari depression yo hanze igicucu nicyo cyakoze iyi ngiyi bita ntuza iyi ngiyi bita 1:55 AM ikigoryi kiba kibonye fizije mu Bwongereza gifata 1:55 AM proje yakoze imyaka ingahe igihita kiyitanga ngo kigiye mu Bwongereza ageze bamagaze kugira ngo rwemeze imisarane none yarwaye depression yirirwe ivuga ibyabaye mu Rwanda byo ariko ni kibari ni hagana so uyu Mike habi inshuti numwe mu bagabo badashobotse tuzavi muzibye Mike numwe mu bagabo badashobotse mu Rwanda kandi ufite akazi keza uyu nguyu akora muri minisante ariko ararutwa n'umumotsi bamwe bahamagara abantu bajya gukora irocha bajya muri sarongo kuko uyu mugabo niwe uri mu tubari barwana niwe uba wishyize amatatu kandi uwo ngo muri minisante ni nk'umuntu wa kane muri ministeri my friend uyu nguyu niwe uri ahantu basinze uyu nguyu igisenyi bakubita umwana niwe wari uhari ngo uwo mu kabari Burundi yabaye akazizi na Burusi Melody uyu nguyu ntashobotse kwa mu minsi zaza ndacyamukora bucukumbuzi nzaza ibintu bya Mike hano Mike ntashobotse niwe mugabo ushoboye ariko udashobotse kuva nabaho Mike ntabwo ashobotse na gato ibyo ni birebire tuzabivimuze so rero uyu nguyu niwe waguze imigabane ya Medbit niwe wazanye gayere mu Rwanda murabyibuka niwe wagambaniye ubundi Medbit niwe yuda tugira Medbit yagize atya ubugwaneza bw'inkware buriya umugisha wa Deben cyo twemera ko umugisha wa Deben wamuciye mu myanya y'intoki kuko aya mafaranga ya Shondo Roketa yaje ameze nk'impumyi azana amafaranga mu muziki mu bintu atazi Deben abo mwasama umugisha umubuca mu ntokipa uragera umukuru kwa mu mwanya muri kabutindi y'ikanombe
none durari kujya gukora indirimbo nabashaga undi yasamye aho ngaho ari ku ngo ngowe bafite gonde kujya gukora indirimbo na ntuza na nashiba karungi so uyu made beat agira gutya 151 iri studio mureba ya shondoroketa my friend mujye mushaka amafaranga muzaya muri byo kurya mutahinze mutanatetse shondorunyazi agira ari cyageze I Kigali ubwazanywe nande na Yuda Iskariote uyu nguyu twita made beat amaze kugambanira The Ben muri Tanzania akazana kinyusi kinyusi nawe yarageze hariya ari impfubyi inzara ari nyinshi aravuga ati ntabwo imbwisha na ureka bamaze kugambanira The Ben asigara mangamanga muri Tanzania bageze mu Rwanda baravuga ngo karma is a bitch ubugambanyi kabutindi yakoreye muri Tanzania yageze mu Rwanda baramugambanira nawe proje yari afite ya 150M barayimwambura imigabane agambanirwa n'uyu Mike ukora muri ministeri uyu Mike fite kese na transaction ye ya 2010 yo muri covid ibi bya Mike byo nzakubita ibintu hanze abantu batanzwe uhamye ibi muzabirebe dore tuzasaba umuvunyi baje kwa Mike baje kureba imitungo afite n'ibindi byose tuzabishyira hanze so tukira aho ngaho rero akose muri kunyumva cyangwa niko godima ibintu biri muri 150 ariko ni 1 what ibi ngibi nakasongo yiko saa 755 urakoze cyane ibi bintu nuko uvuga ngo ibintu ni bibiri uyu mugabo shondoroketa njyewe ntemera ntazanemera shondoroketa ntabwo ashobotse ibintu njya mbibabwira nti mumeze mwumva ni ukuvuga ngo ikintu cyabayeho ni kimwe shondoroketa arashoboye afite ubushobozi bukeya ariko ntabwo ashobotse na gato uyu mugabo ntashobotse buriya ntibazakubwira ko amafaranga akora byose arashoboye afite udufaranga yatomboye muri roto muri amerika ejo bundi akabeshya ngo yaryamaga mu modoka aryamira igiti aryama mu modoka twese ntabwo tuziryamamo ko tujya tubona ayo mafaranga aragiye amafaranga udufaranga tw'uburora agize none ari kuza kudukangisha abanyarwanda araje yigiza kasa mutwe none akoze ekipe ya basketball ntabwo dukira shondoroketa turashize ko mu mupira w'amaboko abanywa amatiku azabigenza ate ko hano muri iyi show bize tuyatuvuga twavuga shonoroketa akabafunza amadolari ubuntu ubwo buroro ubwo budolari 200 ubudolari 300 akabukubita ba keminike ngo ntibamuvuge nabi nazabona ruswa zatanga muri basketball kwaba mu ruswa ivuza ubuhuha shonoroketa aho twatuhomukezo muri amerika ntagiye kuzigurisha shondoroketa kara karesitora afite muri meri ntagiye kukagurisha Allahu akbar twigarukire kuri kinyusi arazamutse tukira aho ngaho rero ariko se wa mugore we wafunga mike yawe imbere y'ukunyara uzi ukuri kunyeganyeza ibintu nkazumva neza ye mada ubu tuvugana shondoroketa biratangaje aho yabwiye Bruce Melody ngo ntagiye kuririmbira APR ibintu nakasa mutwe yanze kujya kuririmbira APR Bruce Melody ndumirwa nahise mbureba ngwirwa aho abandi bana n'abandi bantu bavuga bati kuririmbire imbere y'abafana bangana kuriya ni opportunity Bruce Melody yikanze stage yaririmbanye ho nashanye ati ntabwo najya kuririmbira abafana b'abaroko Bruce Melody amaze guhinduka mu diaspora warashaka kuririmba ariko bari ni yagana Bruce Melody inkira buheri uvutse ejo bundi uburi iyi ndege atararya umunyenga w'indege ngo ayishyemo kabira irambirwe aka kanya yanze kuririmbira abafana ba APR ngo reka da ndakuze ngo njye ndirimbira kuri stage imwe na Shaggy muri amerika turashize uzagende kuri moto Mwese Godfa. Wei warai. Utekereza iki ku kibazo cya Messi na Cristiano? Ariko wacyohewe ni gute imyaka maranye nawe twasangiye ubusa muri COVID ugatera ivuka rongora ntumbwire nye. Mane ntabwo ariko se tupfuye iki aka kanya. Izari y'Imana birababaje kubona ushobora gutera ivi yego urumustare nibyo. Urumva?
aziko nanjye gudufana ribonye nkagira ngo ndi ibi kore ubukwe my brother ubu sinari ugura na champagne nkagira ka yini tukayifungura hari hamwe koko iyo nibyo tubiye ariko rero nanone abantu bagikeka yuko uzuko n'umuntu ndacyahura n'abantu bakambwira ngo byari joke cyangwa uri seri ariko nyine byari ntabwo biri seri no byari seri ariko hotel ivi nturarungura oya ndika ni irani mu erega none se gakiye gakeya ngubu ngubu godfather wari godfather uza kubona godmother hari ubwo twigeze tubirukanyisha godmother nafuye nawe kwa tenka gahongayire bro reba ukuntu ameze bagira ngo aragaruka nye umbabarire ukuntu ngo twago ntunzi nje nago nguzi wamubonye ndebe bagira ngo ikibuno kikereye gitose ubwo se urambwira ko abagabo twagowe ubu nabuze umwana mwiza wandebezagende kuri mo ndebera ariko se wanenga Grace Melody ntunenge nyine ubwo ntako Grace Melody ababanye akasa mutwe yo njewe nsanzwe urimo kwitunganya ubu nabuze ikibazo ahantukire ngo nuko ngo bifite harimo Sondoro Kitari mo Bruce Melody Cristiano na Messi ubundi uhita wowe ufana nde ndakubwiza ukuri nje Bruce Melody ndamufana ugerageza unyumve ariko shonoro unyazi shonoro kitiye mwumvise bitangware kirungurira kuko niye twe tuvugisha ukuri sibyo imihabe uba muri showbiz uyibamo nawe utunzwe n'umudomo sibyo umuntu uragutunze urega rumwe na buriya uri mu cyiciro cy'ubudehe kimwe na Bruce Melody nuko wagize ikibazo cyo kuvuga ururimi rumwe ukaba udashobora kubona ivizi gutwara muri Amerika abandi dore Mike dore nkugarutseho dore Mike yiri kubera kuvuga igifaransa yiro baramutumira mu Bufaransa bakamutumira wowe nta rese pasi ugira izi ni ingaruka zo kwigira mu mashuri y'ibanza atari meza ariko Prince afite umudiyaspora ngenda kibaza ikibazo gihari ni iki nagumye muri no space nibaza ikibazo gihari ni iki ubundi ikibazo gihari ni uko aya masaha Bruce Melody adashobora kuvuga ngo ntabwo ashobora kurimbira abana ba ngo apele yamuhamagaye ngo aririmbire muri stade arahakana aranga urumva atari igitangaza reka yabyanze mbese wari wabona MTN na Airtel ibikorana aha ngabambwira MTN ni inde hagati ya Bruce Melody na Apple MTN ni inde Apple ni byose ni njye nyakuba byose ni ukuri aha mbira none afite ikipe yiwe urashaka iririmbira Apple none Eric Senderi kari uririmbira Apple Lyon Sport wa mabwiriza ubwo aya masaha ubwo reka ngubaze nye cyo tuvuga ukuri mujye mureka kutubeshya abanyarwanda niyo mpamvu naje nshavuga ngo reka nshyire ukuri kukuri ukuri abanyarwanda bajya babona amakuru y'ukuri nyuma yuko Bruce Melody atubeshye ngo yatsindiye miliyari mukabyemera Bruce Melody akaza agafata isibo ya Jado akayiyitirira mukabyemera na ekipe araje yitirire mu byemere ntimujya mwiga ubu tuvuga Bruce Melody afite ekipe na Ankosti nakitirirwa pa FM akajya kuri Kiss FM inde Ankosti oya Ankosti oya ariko se ntukavanga ibintu mande kafumva uribuga ko Ankosti nwavuze ko afite radio iwe kugita ikiwe arashinjwa kurya ibibanza by'abadiaspora akorera no kuri Kiss FM arashinjwa kurya ibibanza by'abadiaspora uwo mureke ndi kukubaza nyuma yo kutubeshya miliyari nyuma yo kutubeshya barabasi y'amabati yaguriwe Dubai ubu twemere ko n'ubu ngubu twemere ko ariko arayifite turimo turaburana hanga tugenda kuri ugenda kuri moto se wenda watubeshye reka nkubwize ukuri barabasi ya kinyusi ni nka proposal yawe yose ni ntuzo noze wenda watubeshye kwa proposal kandi wari mu kazi wa proposal imyaka maranye nawe ntuntumire urukumva rero yaza reka nkubwize ukuri sibyo uzasenga imana ntize mwareka nkubwize ukuri Prince umva ngiye kugira ikibazo cyangwa ngiye kugira ikibazo cyangwa uzasenga imana ntuzigere kubera ko wajya muri ninjari wowe kuri irero amwana menye waravutse uvuka menye wabwiye nyoko ngo mbyara ndakumva my friend yari ikiraga niyo mpamvu nibyo agomba kuvugana ufite umunwa ye baba ikibazo ushaka kutantunze umva musa uyu muntu nta kintu mariye umva nkubwire seriye twe tuvugisha ukuri aka kanya murambwira ko kinyusi yakwihenura kuri APR ngo ntabwo ajya kuririmbira ngo ntiyajya kuririmba ariko amakuru ibi bintu birakasa mutwe none se wowe ikibazo wabigizaho ikibazo nuko aka kanya amaze kwitotomba wenyine ibi byose byatewe nuko yagiye kuri stage imwe na Shaggy hanyuma tugarutse kuri ekipe tuvugisha ukuri aya masaha ekipe itaraterana baro muri mu rucundura aya masaha igiye kuba ekipe itangiye gukompeta
wabonye ingaruka za shondoroketa wabonye ingaruka za gayere njababwira muri uyu muziki aya masaha afashe ariko rero harakantu Kanye West yigeze kuvuga ari kuganira n'umuntu bita Piers Morgan urumva Piers Morgan n'umunyamakuru yashatse kugira inama Kanye West aramubwira ngo hagati yanjye nawe ninde mukire Piers Morgan arambwira ati niwe mukire arumwe none se wungira inama nkandi ubundi wabanje ukayigira ukamera nkanjye nise ushatse kuvuga iki ubukwere ko kutabishya ushatse kuvuga iki muri hagati ya Messi na Cristiano Ronaldo niba wumvise wumvise kare nkubwiza ukuri ibyo bintu ntabwo urabizi ko ibintu by'imipira atari ibintu byanjye ni ibintu by'imipira gurabijemo cyangwa ngiye kuvuga ku bintu bya siporo bitewe na ruswa iri muri basketball nshaka kuzavuga hejo ubundi ibi bintu birababaje ariko ibintu by'imipira ndetse ubundi wakiyamamarije kuba perezida wa Ferwaba ubundi bikarangira uburetse gato ibyo bya Feba ntabwo byakunda gutese kandi harimo abari mu ngo hari uwo bita gagaga w'abayakasa mutwe hari uwo bita mucyo na gaga abangaba ni ukuvuga ngo ekipi ijya mu kibuga baziri butsinde abangaba n'ibitangaza noneho mfite impungenge mfite urazizi se urabizi ko shondoroketa uyu nguyu ngo wazanye ekipi ntashaka no kumenya izina ryayo iyi ngiyi Bruce Melody yiyitirira iyi ngiyi imeze nk'isibo iyi ngiyi imeze nka miliyari urumva ngerageza wumve gato ahangaha biratangaje mfite impungenge ko ruswa igiye kuvuza ubuhuha noneho kuba shondoroketa udashaka kuvugwa nabi shondoroketa uhora muri negative uhora muri positive shondoroketa uhora ushaka gusengwa shondoroketa waje muri basketball itari shyashya ivugwamo ruswa yafatwaga na gaga ngahibaze shondoroketa namenyana na gaga hari ekipi izongera gukina ariyo mpamvu twashatse gukesha turavuga turi dushyireho umuco hakiri kare dutanga umwitangirizwa kukuntu yavuga ngo umunyarwanda ni ijisho rya mugenzi we sibyo reka dutange umwitangirizwa none akurora n'uzaza uvuga ngo umunyarwanda ni ijisho rya mugenzi we ugiyebuka ko hari niyo Bosco niyo Bosco afite uzaza uvuga ngo niyo Bosco arebesha amaso y'umutima my friend si wowe wandikira abanyarwanda indirimbo ntibanamushyire mu bantu bakoze iyo ndirimbo si wowe mwanditsi w'abanyarwanda niyo Bosco atandikiye abanyarwanda twakoze indirimbo ifite umwimerere uriya afite amaso areba kuri so gadi fada na gadi mada dedema twamera neza gute aya masaha turi kuvugana shondoroketa yanze ko Bruce Melody ajya kuririmba ngo ntabwo yaririmbira ekipe y'abakeba kandi ekipe yaba itaragira n'indirimbo itaratera n'umupira mu rucundura nabonye noneho ngiye ikibazo mfite didima ariko rero tujye tunareba ibintu nyine ikibazo ngiye mfite nabuzana ikibazo kiri ubu ngubu aka kanya Godfather sinzi ahantu ikibazo kiri byaje kuririmba mwahungire pre agashaka yuko ntuza Bruce Melody azajya ajya kuririmba nyine ashaka kuvuga yuko Bruce Melody yagomba kujya kuririmba hari ahantu agiciriritse kandi Bruce Melody yaragafashe mujye mwemera ni level mujye mwemera level ntabwo akiriri yo kuri level yo kujya kuririmbira Godfather dore ikintu Bruce Melody yanze Bruce Melody yanze kuza kwirukanga mu kibuga nk'abakinnyi nk'uko Eric Senderi azavuga ngo abare yo akirukanga muri stade hose abatete exactly yego nibyo navugaga ashaka kumujya Eric Senderi yirukanga ngo bari yo arashaka kumujya Senderi ati haperi ntabwo tubanukiwe uravuze ngo urashaka gufata Bruce Melody ukamujya Senderi urashaka kumushyira mu kibuga cy'umupira ngo aze yirukangamo cyo twumvikana ikintu kimwe nani Didimani sibyo nawe uzagende kuri moto ibi bintu birababaje kubona aya masaha umuhanzi arimo kurunduka mubireba urimo kunyumva mu gaceceka mu kigira ibimara kandi mwaka arimo mugira inama ese wowe upima abamanuka n'abakunda ndabigusobanura uzi gute kama reka ndumusesenguzi naho babuze umbabarire wumve so aya masaha niba ekipi itaratera umupira mu rucundura maybe ikipe yawe segendagake ibi bintu byo gufata shondoroketa akaza agafata Bruce Melody akamushyira mu nyungu ze bwite akamugira umuhanzi ngo Didimana uyu muntu sizi umuntu uvuze ngo yanze kuri ngo niwe ubivuze uzagende kuri moto uravuze ngo Bruce Melody ngo ntabwo ari kujya kuririmbira ekipe y'umukeba ekipe umukeba w'iki umukeba wandi nakubwiye Bruce Melody ntabwo ari nka Senderi ibyo specially recorded ibyo yavuze ngo ntabwo aririmbira umukeba urikumva
ntabwo ari nasenye Bruce Melody ntabwo wamurongora aho wamuboneye ari uwe ari Bruce Melody bavuga ku murongo bavuga ku mwenda ariko gutfa ntabwo bamwendera aho wamuboneye yego ngiye mbora nkibaza ikibazo kimwe kandi umva ari nsubize mu buryo buri clear ni iki kintu Bruce Melody yakora kugira ngo wumve ko uzigiye iwe na kintu azakora ukabwira ati noneho ndemeye ararenze arenga iki arenga iki arenga iki ejo bundi ndege arenga iki Bruce Melody urenze ikirenge Godmother uretse gato Godmother umubarijije nabi mubaze ngo ni iki Bruce Melody yakoze weme uretse gato ukundi gato uretse mubiri iki ko muri kunyanjama ko mutangiye kunyanjama ndasubiza n'endekende Godmother uretse gato sibyo Godfather reka nkubaze iyo hataza kuba Bruce Melody ari kubaho iyo hataza kubaho Bruce Melody wowe ari kubaho uvuze ubusa kubera ko kariyeri yawe yose umva wakubera Bruce Melody ndakubaza reka nkubaze Bruce Melody muvuze aho mbonye Bruce Melody muvuze kuri Fondo Roketa umusa ntabwo nabayeho mbero ya Twitter wamenyeye kuri Twitter sha pereka ngubwize ukuri nakumenye mbere sibyo wamenye mbere nta dota ndakubaza Godfather icyo kibazo bakubajije kirimo nta buhanga arimo bumara bwinshi ndakubaza uzagende kuri moto uzagende kuri moto we wa mugore we mwite kwa generation uzagende kuri moto kitwa generation uzagende kuri moto iyo Bruce Melody atabaho ntago kino gihe cyari kuba kiri uzagende kuri moto ndimo ndakumva Bruce Melody muvuze kubera Fondo Roketa hazi aho Fondo Roketa yibi amafaranga ahubwo se hari ikintu wari wavuga minyuru yamukana mu rota n'umutenganye se Bruce Melody niyo narongora ko natingana Bruce Melody niri yanda yagwiriye igitsina ariko nabonye aragiye kuyibagisha muri Amerika uretse gato ndakubaza bagiye barayikegeta inda bayibaza Bruce Melody cyase bwa n'ugira umuntu ngo ndakubaza ntabwo umenye aha ngaha mvuze Bruce Melody kubera aya mafaranga ubundi ndavuze Bruce Melody bitewe n'ibibazo bya Fondo Roketa wagambaniye The Ben muri Tanzania n'aya mafaranga yibye bana uretse gato yawumve ariko buri izi kintu zemerera dufata natwe tureke tuvuge akanwa k'umusaza karaduka ariko ntikabeshye ndakumanuye ngo Josephine noneho ajaje ni uyu nguyu ariko gute umuntu witwa inzoga ngo yaramumanuye kweri kuko ndigufatashe ndamumanuye uzagende kuri moto hari ikibazo wabajije reka natwe tuvuge ariko se wa mugore wakwihanganye ndagumwa oya hari igihe uvuga ibintu bikarenga abantu Godfather umva no munsi w'abagore witonde yego kandi koko Happy Women's Day ndaje mbaha ijambo uburetse gato uravuga amadaha ihangane uburetse gato ya rero uzagende kuri moto kinyusi muvuze kubera Fondo Roketa ejo bundi aza hano kumwivugishiriza nibwo muvuze uravuze ngo nari kubaho wowe tu unzi neza unzi ku yindi mihanda itari Twitter ndikiragi ntavuga narikiragi sinavuga reka nkubwiza ahandi waravugaga na koko niba warikiragi nanjye sinabonaga urakoze cyane urakoze cyane rero kuvuga ngo mbaye kubera kinyusi akaza mutwe kakuzanye kuri ege siri ko kari urumva ntuzongere kuvuga ngo rero abantu bose babasaga ngo yatabona beho nabayeho mbere yuko Bruce Melody abako ibyo ngibyo urabizi tugaruke rero ese Godfather iriya foto bagushinja ni wowe koko kuko mba numva nijwe uriya karaga ku ruzingo rwo birahura uriya karaga ku ruzingo rwo mwojo ndaje nkwiyere ku musa imana uzagende kuri moto imana ntabwo itanga byose n'ukuri ntabwo yagwaye buri usanga abantu bavuga cyane nubwo nanjye ndi umwe muri bo ariko mpari kuvuga bizaza imbaraga ni kimoga cyane z'urujya dore umuntu urukunze sindi mpamvu umuntu uri kumbwira ngo mvuga cyane uzi ko wowe muri butaguhaza abantu tuvuga buriya uzi wowe ko kuvuga bitaguhaza ukavugisha n'umubiri hano hari abantu bangana gute hano hari abantu bangahe barenze bageze 42 nibo ndimo ndabona hano hari abantu 180 abari 180 180 sinza Godfather reka nkubwiza sibyo uramutugize gutya ari n'ukuntu umuntu bavuga ngo yamize ururimi sibyo
uramutse ugize gutya ukarumira cyangwa ugasarana cyangwa ukadidimanga ico ni rumye mu minsi ngo dufanda kurahe wagaruka mu rwagaruka mu Rwanda ukajya mu munzi ariko wowe nta ejo bundi bavuye ndiye ntwari uhari atashobora yirumye ururimi ko yavugaga nana yo kwihangana ndaruvugisha rurabyimba mu kanwa anyway ico mushatse kuvuga munyumve neza ibi bintu bya biteye impungenge kubona Bruce Melody ya masaha ari byo babwira ko uyu mugabo kumanza no mu rugo iwabo yarajyaga wenyine urabona kwa kundi abara wo mu cyaro barya akaba afite ikirayi mu ntoki afite n'ikindi wakora musana gahuma niko shondoro kitumubona kuko kugeza amasaha ekipe itaratera n'umupira itarakina n'umukino n'umwe aya masaha ashobora gufunga Bruce Melody ngo ntaje kuririmbira apera ngo ko ari mukeba waretse gukomeza kutubesha ukareka tukavuga ariko se wamanike kandi n'umugore wawe nakubashye oya ahubwo godfada godfada uvuge were ugikomeza kubesha abanyarwanda no kwakijambo mu nyungu zawe bwite ngaho ngaho myuti nga mike yawe turashize ngura narayita nuko ari umuntu w'abadamu bana kumanuye bibyegeze umuntu washize godfada no no aho bigeze aho bigeze aho bigeze ntago tukiri turashize so tukumada Josephine unuje kuvuga umanzu urambike agatima hasi utuzuye cyo kurakara nika tujyere gake so icyo nakubwiraga nani uzagende kuri moto ibi byose ngenda bishinda shondoroketa ushobora gufata ekipe ya basketball ngo bayitandera akayifata akabwira Bruce Melody makuru mfite nuko Bruce Melody kutajya kuririmba hariya muri kiriya gitaramo ntabwo bifite ubusobanuro ariko ni ekipe ya basketball aho uyu nguyu byatangiye afata ndashaka kubaza ikibazo cyose ayo bakwishyuye mbwira nashyira mu gihe ngo tuganire mbabari ureke ngo amakuru ndayafite ureke kujya ku bantu bangana gutya ngo ubayobye kubera ko nta munsi n'umwe uravuga gaheri neza okay ngaho duha amakuru reka mbanze nkubaze ikintu kimwe wigeze ubona urambaza cyangwa uraduha amakuru ateye na Bruce Melody uravuze ngo wigeze ubona contract Apple yagiranye na Bruce Melody Karuje kuduha makuru yaduhi ndi kubikubaza kubera kuri kubivuga nkubizi ndi kukuba uramba uje kumbaza cyangwa uje kuduha makuru reka rero mbanze nkubwire Bruce Melody ntabwo yari kuza Godfather tuza icara wige na Apple yakose banze unyumve yari kuza nk'umuntu woherejwe na Primus yego uri kubyumva mhm ibyo rero bya Shondroketa ntaho bihuriye na Bruce Melody Ego Bruce Melody nk'umuntu urarwana ku izina rye nge n'umufana wa PFC mba muri fan club ni gute umuhanzi nka Bruce Melody yajya kuririmba hariya akaminimiza izina rye uretse gato gute bisobanure bivi muzi we yabasabye podium yo kuririmbiraho ego bo bakifuza ko aririmba nyine nkura aririmbira abafana bya bindi byo kwirukanka ariko kandi tugomba kumenya ko Bruce Melody music akora ni business umuntu abafite uburyo yasetinze ibintu bye tukabikuramo n'ibyo bindi urazana bya Shondoroketa nta naho bihuriye uri kubyumva ariko se wese gatumva umva happy woman is day fata kumazi uvuga useka shiri impumu uyu munsi ni uwanyu niba mvura ukunguka cyangwa ukunguka buretse gato nye buretse gato uburakari burambike hasi madam Josiane ni wa mudamu Josephine tuza ushyira umutima mu nda Godfather reka nkubwize ukuri sibyo wallahi umva kamaze ngugire ko akanagara karima k'igikoni reka umuntu avuze ko mwabigize ntambara wari muhaye Josephine fungura mike yawe uretse gato uretse gato avuge Josephine dambika umutima munda utuze ushyira impumu tugutega amatwi uvuge utarakaye atega amatwi cyangwa wetega amatwi ahubwo avuge Josephine fungura mike ijambo ni ryawe kuvuga rakaye Godfather ubusanzwe uranze nge nawe njya nguhe ibitekerezo ariko iyo bigeze mu bintu ndi kubona birimo kubogama ntabwo njya mbasha kwihangana turaziranye reka mbanze ntabwo umuntu uri kukuvugisha ndahita nkwandikira n'indangiza ese ni wowe mada iyo APRF suvuga nyibaho uri kubyumva umufana wa Bruce Melody ntiwisize amarangi reka njye mbanze nkuge ntabwo ndi umufana wa Bruce Melody kuko wigeze kuza aho mburahazi
uravuga uti bagambanye ndagushushubikaniye nari ndi Burundi ndagutanganika nta kimye yo gusebya gabigaye mwe muranaziranye uri kubyumva ibyo bintu mwaragiye mufata izina ry'umuntu murarisiribanga murigira icyo ntazi ntimwagarutse ngo muvuguruze amakuru kandi abari bahari bazi ukuri wari Burundi nari Burundi icya kabiri tuve kuri podium ya pere mu mwanya mvuge nazo ndaziguha ariko ikintu turi gushaka ni ukudafata abanyarwanda ngo uze ku bantu bangana gutya utubibe mu rwango rw'umuntu umwe ariko iri cyano uzi ko naguhaye umwanya ukaba utangiye kuntamika amagambo ndakubwira twumvikane naguhaye nakubashye ko ari umunsi w'abadamu gerageza gushyiramo gukoresha amagambo atarimo gasopo nakubashye ni umunsi w'abadamu koresha amagambo ureke kuntamika amagambo ndangisha abantu abanyarwanda ndangisha ntasoni ndangisha abanyarwanda uravuze ngo ndimo kwangisha abantu abandi uri kwangisha abantu abandi nyine this is the last warning nguhaye tanga igitekerezo cyawe ureke kongera kunyurira unyangisha ntasoni tanga igitekerezo cyawe utubwire ibyo uzi kuri APR n'impamvu Bruce Melody ataririmbye s'il te plait nakubashye gerageza ntongere gukoresha amagambo mabi sibyo cyo tugerageza kumenya kuganira sinumva ukuntu abantu bangana namwe ashobora gupfa umuntu wiryamiye witurije ukuntu umuntu w'umudamu uyu ashobora kuzana akabwira ngo ndikwangisha abantu abandi wa muntu we sinkuzi Josiane kandi ndanakwihakanye tongeye kumwira ngo nziranye nawe senda kuzinjyewe ni kondi fantom wakomeje kunsiragira ngo ngire inama gute njye ngire umujyanama tanga igitekerezo utubwire impamvu Bruce Melody ataribye muri APR igitekerezo cy'icyarangiye urumva uranyumvira abahu Josephine tanga igitekerezo utubwire impamvu Bruce Melody ataririmbye APR niba hari amakuru bifiteho uretse kuza kumwira ngo ndangisha abantu abandi ereka nakuretse urenga aho uri kujya udufada uyu muntu ntabwo arimo gukwangisha abantu nubwo ubu sindiyumvisha ukuntu mupfuye Bruce Melody mufite akazi uyu maze kuvuga ko tuziranye sinziranye ntabwo dupfuye Bruce Melody ariko uri kurajyana wiza ukoresha ijambo ribi kuri kwimana icyumvikane Josephine ni umubyeyi gerageza watanga igitekerezo niba ari nkoze ukankosora ariko ubivuze icyo nzira ngabye ndakureka kuko ubabaye umva urababaye kuko mubwiye ariko ujye umenya ko n'abandi uzi ukavuga umurongo utukura ntabwo ari byo nakubashye ni umunsi w'abagore jya wubaha n'abandi kuko nawe ubabazwa n'uko bakubwiye nabi ariko urabizi ko wambwiye nabi Godfather unandika amagambo wa mugore ntabwo ari byo Godfather muze kumvikana oya Godfather ndamugarura so ntugafate ahangaha ngo ubigire akantu k'akarima k'igikora tuza bakubwire Godfather wenda nagende Josephine nukora umunsi w'abadamu nyuma nabona mukiye muri miyaka ako se ikibazo cyawe rero ni ikingiki ikibazo cyawe ni iki kumvikana ikintu kimwe impamvu dushatse ibyo yarimo kuvuga impamvu ndarengana ntabwo mumanuye keretse niba ari wo musohoye so icyo turi kwibaza ni kimwe ni iyihe mpamvu sibyo erega nk'abakunzi b'umuziki tugomba kureberera abahanzi tuzi bashoboye Bruce Melody arashoboye ariko ntabwo ashobotse noneho yarashobotse atarahura na shodoroketa nashe ufitemo ikihe kibazo wagatanga ikibazo ni uko nk'abakunzi b'umuziki tugomba kurebera isuse y'umuziki wacu ahantu uva ntabwo twabona wowe rero reka ngubwize ukuri uzi ikintu ushinzwe mu muziki Godfa uzi ikintu ushinzwe mu muziki gusigasira no kuwusesengura kugira ngo tuza bakakugezaho nta kindi ushinzwe mu muziki na kimwe umeze nkanjye ahangaha nta kintu dushinzwe mu muziki ni ukwicara ukumva umuziki mubare runyumvire uzagende kurimo ntandukanye nawe ndakumva cyane mbere yuko mpereza abandi ijambo rero tugende gakeya ni ukuvuga ngo iki kintu kiriho shondoroketa ni muri inyuma baretse kubeshyira burarirwa ngo niyo ngo Bruce Melody ngo endetu shondoroketa ntiyari kwemera ko kinyusa ajya kuririmbira ekipe kandi aba yamaze gukora ekipe urumva
iyi ekipe ya basketball yaje iyi ngije ari akasa mutwe nuguva ngo muyandi makuru Bruce Melody agiye ku muririmbyi wa ekipe ntabwo akiri umuririmbyi w'abanyarwanda tubivuge gutyo niko bimeze ariko nzi niba nibuka neza nzi ko Bruce Melody ntabwo yigeze umuririmbyi w'undi muntu Bruce Melody yabaye umuririmbyi ku giti kiwe sinzi impamvu umwe mushaka kumva ntabwo Bruce Melody ntabwo ari umuririmbyi ku giti cye aririmbira ajya mu cyumba akaririmba akifungira ndakubaza ajya mu cyumba agafunga icyumba akiririmbira ashatse ajya mu cyumba akaririmba kandi ukazi ntabwo bishoboka akazi kawe ni ugushaka ibyo Bruce Melody yakoze mva nkubwire sha ntabwo nga turi muri kuri podium ya ntuza ya yo muri comedy ntuza twumvikana ikintu kimwe kwanza nagufitiye beef niba buri abo kwakoze ari ubwanya bwo nibateye impeta bya biri serie imyaka maranye nawe irenga itanu ugakutera impeta ugatera ivi ntumbwire ariko se uzi impamvu amakuru ya Eric Omondo muri Kenya ntabwo yari amakuru nari nkurakariye nanabikubwirira uraza kumbwira diru za Eric Omondo uramukomeje warakoze ubukwe ntumbwire tumara imyaka itandatu tuziranye ibyo niyo tube tubiretse tukiraho ngaho wa mugabo we Bruce Melody ntabwo ari uwe ngo yigenge Kinyusi ntabwo ari uwe ngo yigenge Kinyusi ni uw'abanyarwanda n'abanyamahanga ugendeze kunyumva gutwa nawe urimo ntabwo waba urimo pe kankubaze madamu ni ukuri kw'imana rwawe ntabwo waba urimo ni intosho wirirwa umushyira ku mutwe nakubajije ikibazo nturakinsubiza Godfa nakubajije ikibazo n'ubungu nturakinsubiza kwita Goldman iyo Bruce Melody ataza kugira kariyeri wowe wari kugira kariyeri nakubajije none se kankubaze Bruce Melody ngo nanjye ndimo none se iyi ndirimbo amaje kujya kuyishakira cyangwa mwasanze ari kuyicuranga umva ubundi niyo Bruce Melody nafanaga urumva funga mike yawe wacyohewe dore wowe na Brute yaraguraniye aho wagira imico mibi Sadata akakwirukana urahangaha washyizeho umusaraba uvanaho Brutiki ubungubu iyo wifata neza ntabwo ufata umushahara ukabona amafaranga yo kwishyura Brutiki ngaho bumwitinze marike ikiganza ndaje ngo ijambo na Joseph Mvugana sha Godfa ayo bakwishyuye ngo bavuge arashira mu byo byakunda bande shondoroketa na Bruce narababwiye uyu munsi nari amafaranga ya shondoroketa nzave umunsi wo nkunda uwo munsi nzabikiranye nta mafaranga ya shondoroketa amafaranga yatomboye muri roto ntayo narya Nigga, you obsessed. They can't be cooking so cool. He knew that if he hung an object. Rukunyumba? Yeah, I am a son. You never jump is so cool. I am a son. What can you say? Kunga Nagayere. Nibjis? Ubgis of Gabi Nabir. Rukunyumba? Can you see who to Vogana and have got two bash? Ramako Ajakuta Kajamura America and Makurum fitting what you swear about America. None Bruce Melody yakwishyurira itike y'indege 2-3 imutwara muri Amerika Kinyusi aracyari umushage ubu nibwo agiye kujya muri middle class uretse nambutse akamesaje gatoya abantu muri mu Rwanda niba namwe interineti yabonaniye mwandike mushyireho ijana turebe icyo interineti mu Rwanda yanze Kinyusi aracyari umushage aracyakeneye shondoroketa kuri ari amafaranga yatomboye ahangaha ariko ariko se nta kindi kintu ngo twaganire muri wallahi uretse nkubwire keretse nidusikipinga tukazana ntuza tukazana topiki mbo reka tuzane the ben iriya myambarire ya the ben ngo tuzane nde iriya myambarire ya the ben amakuru njyewe umva gahunda ukuntu imeze ni uko the ben agomba gukora press release akihakana indirimbo yakoranye na Kamishi uko muzi ibinyenzi urabona ni ibinyenzi ni ibihe bira binyenzi bijya mu nzu ntibivemo iyo kinjiye mu nzu ntibivamo The Ben yakoranye indirimbo na Kamishi amwanduza kwambara nabi ukuntu abantu bambara covid izi ni ingaruka zo kurimbana na Kamishi aho yaririmbiye Zubeda bana we narebye inkweto none The Ben yari yambaye uyu munsi
rero ari kintu n'icyaga kabantu abanyarwanda bababarira sibyo ari abantu n'icyaga abanyarwanda bababarira on behalf of the band stylist n'ukuri ntabwo ntabwo ari bariya bamwambika kuri the Ben ikibazo n'ikibazo ari the Ben the Ben muri America yambara neza ikibazo ni the Ben ahubwo the Ben afite umugamba yibabo the Ben afite umugamba kuki the Ben yageze muri America yambara kabera witwa nde nanone mu gihugu hari abagambanyi iringi bindi bikinda shondoroketa mu gihugu hari abagambanyi bagambanye kwambika wambira gute bro the Ben yari muri America arambara kaberwa bro muzagende Oya, umva the Ben no kuberwa ntago bijya mu nteru rimwe. Ni wonje. Muri America the Ben arambara kabe. Ugendura amafoto ye. Muri America arambara kaberwa wa mugabo we. Ariko kubera iki yageze mu Rwanda? Ni kubera iki? Ikintu rero dukuye kukibaza umuntu witwa Muyoboke. Inde Muyoboke manager wa Pamela. Ngo manager. Sinabonye bagiye ibuga afite agakapu ke. Ugira umunwa mu bana bonye bagiye. Sinabonye afite agakapu. Uziko nge ngutinya. Nge ntunzwe n'umunwa ariko ndagutinya ngiye mu buzima bwanjye. Uravuga pe. Ubu ni ukuvuga ngo reka nkubwize ukuri muri America muri Canada muri sangahe muri saa yine za mu gitondo. Hano mu Rwanda turi saa 10. Nango numva uburyo kariyeri yawe wanze no kuryama wanze no kujya mu kazi kugira ngo uvuge Bruce Miller ntabwo mvuga kinyusi my friend atazajya ni atazi internet cyangwa ndavuga kwa butindi no nge mvugira muri rusange kuko ndiba kugeza amasaha umuntu abafana ba Bruce Melody bafana APR badashobora kubona umuhanzi bakunda bitewe na shondoroketa ngo ntaje kuririmba kuko ngo ni ekipe y'umukeba erega burana naguteza ugutwi ibintu nabikurikirana ndakuzi uri muri showbiz waje uravuga ngo ntabwo ari kuririmbira ekipe y'abakeba nakumvishe naguteza amatwi urumva ko nibya bindi nakubwiye aho uri yashaka kumufata akamugira karimaki ntabwo ashaka ngo kuririmbira handi izi ni ingaruka za shondoroketa turi kumwe turi kujyana so rero kubivuga gutya nabivuga ngo vanga Godfather ngo yango niko kuri hanyuma Bruce Miller ndagiye ntabwo zongera kuririmbira ekipe yari yo yose kubera bakoze ekipe nani ya basketball reka twumve Joshua afata ijambo mwaramutse mwiriwe bitewe naho muri first of all before I say anything happy Mother's Day kwa mama wose barimo hano especially all the single mothers struggling out there but making it. So so ndagira ngo ngaruke ku kantu ka Blues Melody cyangwa umuziki nyarwanda muri rusange icyo Godfather yari kwadressing. So ikintu cya mbere nashaka kugarukaho nuko mu maso yanjye nkurikije uko mbibona calibre ya Blues Melody mbere yuko akora na Coach Gael uko yari ameze nuko ameze ubu ngubu I do believe ko level yamanutse donc the level he was at atarakora na Coach Gael na level ari ubu ngubu ntabwo ari zimwe uretse gato ubu ngubu ari kuyihe yari kuyihe I mean like urebye hit yari afite mbere yuko akora ni new management na hit afite ubu ngubu I do think ko hit afite ubu ngubu is way less than what he had ataraje muri management ntabivuga so nababwira komeza ntabwo ntabwo nzi their future project or their long term project maybe they are cooking or preparing something bigger than tutazi ariko mu maso yanjye kabibaye cyangwa level ye yaramanutse udukurikije naho yarari imbere y'igi again I say it again wasanga bafite izindi projects ziri bigger we don't know maybe in the future as a he'll burst out or boom out whatever become bigger than we even ever thought ariko for now his level is lower than what he used to be before he started working with his management hanyuma rero on the issue of kuba tagiye kuririmba muri atagiye kuperforminga kwa celebration ya APR or whatever
it's a general criticism mfite kuri performance muri sports events mu Rwanda muri rusange abahanzi mu Rwanda cyangwa performance zo mu Rwanda muri sports events mbambonda ntabwo ziha valeur umuhanzi kuri level abahanzi bakwiriye ndavuga urebye abantu benshi muri twebwe dukurikira sports if you watch NFL ukabona half time performance for example ukareba NBA final half time performance if somebody performs at Champions League final whatever there's a stage there's lighting there's everything ariko mu Rwanda iyo muhanza a performance I don't even know if it's half time cyangwa ba performing nyuma y'umukino but they are like a little bit advanced osimorari baba type bitwa osimorari urazenguruka stade ufite micro whatever so kuri nge nk'umuhanzi ushaka kwihesha agaciro first of all vuga ba Godfather babita ba Godfather ntabwo ushaka kujya mu murongo ariko kuri nge we nyine zira sort of performances ntabwo zihesha umuhanzi agaciro so either when the wasanga abategura sports performances mu Rwanda batabona abahanzi bacu nk'abantu bari kuri level yo gutegurira ibyo byose so abahanzi bacu bakaba bafite akazi ko gukora kugira ngo bagere kuri iyo level cyangwa se mo kimwe abahanzi bacu bakaba kuye kwihesha agaciro nk'uko Bruce Melody yaba yabikoze kugira ngo in the future ibintu bizahinduka yabona agaciro abahanzi bafite bategure performances zikwiriye umuhanzi nyine zihesha agaciro umuhanzi zituma umuhanzi nyine akora performance yifuza gukora akayikora mu buryo ashaka kandi ari comfortable performance ishobora kwa uploading ukavuga ngo I performed at you know 2022-2024 gutanga aperi itwara igikombe don't something an artist could be proud of nibyo bitekerezo nifite murakoze Prenai wajies. Haya ndo maje kuvuga ni Joshua. Oya ndari cyane. Joshua. Bo Joshua. Mu bintu Joshua byose avuze birumvikana kandi making a sense ariko nababeshye nta kintu kimwe. Oya umva ra uri bugurusha. Ahubwo ngiye ikintu cyo kwibaza Joshua. Aravuze ngo tarahura na management ye ngo na coach Gaere ngo yasubiye ugeranye nuko yarari wowe iyo research wayikoze gute kugira ngo tuhe findings none tubashe kubyumva ibyo tubwiye cyangwa just according to you so first of all godmother godmother first of all it's according to me second I do believe in numbers talk you can go on YouTube you can go on any platform see the songs he released mbere yuko akora ni management whatever na songs he released in the after or comparing the numbers zama views afite viewership afite and everything hanyuma ubwo uraza kumbwira we can talk about that umaze comparing the numbers yagiraga before and right now nese Joshua agati ya Cristiano Messi ufanande ntabwo nkunda umupira nako kuno mupira birumvikana kabisa okay ariko nawe priori muratujijisha izo numbers sibyo ko ntagiye no kujya kuzireba sibyo ariko ntago hariho njambona hari poster nabonye y'umuhanzi runaka nashaka kuvuga ifite ngo comment ngo igihumbi ariko forward izo comment muvuge godmother muvuge hano ni kazi cy'insenda ngiye kuzanigirwa kuri imihanda mukaze kurya insenda anga ikindi cya kabiri ntago wavanga umuntu yareshiwe utazi target yiwe I did say ko I don't know what future projects they are preparing maybe they are cooking something bigger than you know that we don't even know anyway it's good for them on the view and it's the numbers are saying or showing nuko nyine okay then let the nigga cook yeah let him cook ariko leave his neck yeah rero mu gihe bitara